Ko sinzi niba abantu bajya basobanukirwa, ibi byarahanuwe. Ndumva byageze bivugwa ko hari igihe kizagera abahanuzi bakaba benshi n'abayobya abantu bakaba benshi. Urumva rero nibyo byane n'ibyo byabihe turimo, niyo mpamvu nkubwira ko nkunda kubwira abantu ngo dusenge, kuko urumva hari abacanga abantu. Dore message ngiye gutanga niyi ku bahanuzi bayobeje, bariho bakora, bariho barishimisha, ariko batukisha Imana. Hanuye ngo ariko sinabatumye, ngo mwahanuye iby'imitima yanyu igira ite yifuza. None ni gute umuntu azaryama mu gitondo agatekereza akavuga ati ubwo mfite cano reka ngende njya kuvuga ko Imana itanze umugisha mu Rwanda, njya kuvuga ko Imana itanze umugisha mu bantu, kandi urimo urababeshya. Guha umugisha se kubera ko watuye ikihana, iratanga umugisha se kubera ko mufite urukundo, iratanga umugisha se, umugisha irawutanga ishingiye kuki? Biragoye. Reka rero njye ndabona igihe tugezemo, kuko buriya buri wese umuhanuzi wese agira uko Imana imutuma, ariko igihe tugezemo nta byiza byo kuvuga, ntabyo mbona, nta byiza byo kuvuga mbona, mboneho no kubwira abantu badukurikiye, nta byiza byo kuvuga ngo Imana yavuze, kubera ko se niki Imana itangiye umugisha. Ariko harimo n'abayubaha. Nanjye nakubwiye ngo wibuke ijambo nakubwiye ngo iratanga umugisha ku bayubashye. Ntago umuhanuzi azaza avuge ngo Imana irambwiye ngo itanze umugisha mu bantu bose, ngo mugiye kumererwa neza, mugiye kugubwa neza. Gute se? Gute? Kubera ko se wapfukamye ugasengera igihugu, kubera ko se wapfukamye ugasengera abapfakazi, kubera ko se wapfukamye ugasengera abarwayi, umugisha kubera ko yaguze umuhoro akajya kuwutyaza ati ejo nzica umugore aranzengereje, kubera ko umugore yagiye gushaka inyundo. Hari uwamperutse kumva ngo waconze umugabo asinziriye aramwica. Ubwo se nawe arakeneye umugisha. Ariko tuzajya dukora ibyaha tuvuge ngo tuzihana. Harya Imana ko igira imbabazi nayo izatangira mu myaka 2, ugeze imyaka 90 ukora ibyaha watura mbabarira. Ariko se abantu bavanywe ku Mana n'abahanuzi gusa, n'abashumba, abapasiteri, abadiyakoni, abarimu, abo nabo bakuvana mu ruhande wari urimo rwo gusenga, bakagushyira inyuma y'itorero, kubera ko utabonye ya korari, kubera ko wahanuye ugahanura ukavuga umwuka w'Imana burya ararondora, ukarondora abantu ibiriho bibera mu rusengero. Icyo ndi kuvuga ni iki ngiki, ngo Imana yacu nta hantu nigeze mbona ko Imana iturwa igitambo, ahubwo Imana iturwa ituro ry'ishimwe. Nta hantu nigeze mbona ko gutura igitambo byemewe. Ni Reka tubasuhuze mwebwe muhora mubana natwe kubw'ijambo ry'Imana. Hano ni ku Musaraba TV. Kozi Imana Mugabe, Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Urakomeye. Ndaho ndashima Imana. Ni ukuri dushima Imana kongera kubana nawe. Abantu bakunda kukubona utambutsa ubuhanuzi bukakaye, abantu bamwe bakanikanga, ese bamwe bakabaza turiya mugabo ntabwo Imana ijya imuha n'ubuhanuzi burimo agasukari. Abibwira ko mu buhanuzi habamo isukari baba bababeshya, kandi no muri uru rugendo rwo gusenga nta sukari ibamo. Mu gusenga ibyaho byose birarura. Ibyaho byose birarura. Kuko iyo usenga uhura n'intambara nyinshi nyinshi. Ushobora gusenga gusengera ikintu ntigisohora ukumva ko Imana yakwibagiwe, kandi wasengera umuntu we kigasohora. Sinzi niba munyumvishe neza. Turakumva. Ushobora gusengera umuntu cyangwa kwisengera ibyo ntibisohore, ko wasengera undi bigasohora. Niyo mpamvu rero nkubwira ko muri uru rugendo rwo gusenga ni ibisharira gusa, njye nta sukari nigeze mbibonamo. Nta sukari nabibonyemo. Tuvuge yuko se noneho uri umwe muri ba Mikaya bino minsi. Mikaya ni umugabo, ni umuhanuzi wari wabayeho, wahanuraga ubuhanuzi bukomeye butishimirwaga bitewe n'ibyo yahanuraga. Twavuga ko nawe uri Mikaya. Reka tubifate gutyo, kuko icyo ngira ngo nkubwire cyo, ubu muri iki gihe abantu barifuza ko umuhanuzi yavuga icyiza gusa, ariko jye mu byiza abantu bifuza bashaka ntabyo mfite, kuko ntabyo mpabwa. Soko nanjye gutanga ibyiza bitambera, kugabura rwose ibyiza Imana yantumye ni byiza, ariko ntekereza ko abantu barabwiwe cyane, ibyiza barabibwiwe, ariko se ubu ngubu icyiza ni ikihe? Navuga cyiza ko ari cyiza gihari. Erega hari aho abahanuzi bajya baducanga. Umuhanuzi umwe arazinduka mu gitondo akaba yahanura n'urugero, akavuga bati ni ukuri ibintu birakomeye, inzara irateye, isi ibonye akaga. Undi nanone nyuma ya saa sita akaza ati Imana igariye ibyanyu byanyazwe, Imana ibahaye umugisha, irabaguye, irabashyigikiye. Aho ngaho rero bikagora abantu. None bigende biti bakora iki? Ariko sinzi niba abantu bajya basobanukirwa ibi byarahanuwe. No mu byageze bivugwa ko hari igihe kizagera abahanuzi bakaba benshi n'abayobya abantu bakaba benshi. Urumva rero nibyo byane n'ibyo byabihe turimo, niyo mpamvu nkubwira ko ngunda kubwira abantu ngo dusenge, kuko urumva hari abacanga abantu, mbese abahanuzi nyine babaye benshi, kandi no muri byanditswe ngo hari igihe abahanuzi bazaba benshi kandi bazayobya ubwoko bwanjye. Sinzi niba munyumva neza. Bazaba benshi, harimo n'ab'ibinyoma, ari bazayobya ubwoko bwanjye. Muri Yeremiya ibice numva ntibuka neza haravuga ngo mwampugije abantu banjye. Sinzi niba umurongo uwuzi. Gusa iryo jambo ririmo muri Bibiliya. Mwampugije ubwoko bwanjye. Ngo mwarahanuye ngo ariko sinabatumye. Ngo mwahanuye iby'imitima yanyu igira ite? Yifuza. None ni gute umuntu azaryama mu gitondo agatekereza akavuga ati ubwo mfite cano reka ngende njya kuvuga ko Imana itanze umugisha, Mu Rwanda byo kuvuga ko Imana itanze umugisha mu bantu kandi urimo urababeshya. Urimo urababeshya. Hari umugabo wagiye kugura umuhoro aravuga ati ejo nzica umugore byanga bikunda, ariko uraje ugiye kuri kamera ngo Imana itanze umugisha mu bantu. Utanze tese kubera ko wasenze se kurusha abandi, iraguha umugisha se kubera ko watuye ikihana, iratanga umugisha se kubera ko mufite urukundo, iratanga umugisha se, umugisha irawutanga ishingiye kuki? Biragoye. Reka rero njye ndabona igihe tugezemo, kuko buriya buri wese umuhanuzi wese agira uko Imana imutuma, ariko igihe tugezemo nta byiza byo kuvuga, ntabyo mbona, nta byiza byo kuvuga mbona, mboneho no kubwira abantu badukurikiye, nta byiza byo kuvuga ngo Imana yavuze ngo igiriye neza abantu bose. Muri imbabazi zarayishiranye? Ntabwo imbabazi zarayishiranye, ariko Imana nta santime igira. Kubera ko ukuyemo inda eshanu se, kubera ko se ni iki Imana itangiye umugisha? Ariko harimo n'abayubaha. Nanjye nakubwiye ngo wibuke ijambo nakubwiye ngo iratanga umugisha ku bayubashye. Ntago umuhanuzi azaza avuge ngo Imana irambwiye ngo itanze umugisha mu bantu bose, ngo mugiye kumererwa neza, mugiye kugubwa neza. Gute se? Gute? Kubera ko se wapfukamye ugasengera igihugu, kubera ko se wapfukamye ugasengera abapfakazi, kubera ko se wapfukamye ugasengera abarwayi, umugisha itanze niba njyewe nasenze, niba runaka yasenze akanasenga, niba noneho hari n'utanasenga atanavuga ko Imana ihari, gusa umugisha Imana iratanga umugisha mu bantu bose gute? Icyambere ntibiza ko Imana ihaba iriho, gusa nta mugisha urawukeneye. Utekereza ko Imana idahari, uwo muntu wumva nawe akeneye umugisha. None se nimvanga Imana hamwe ngo itanze umugisha nawe nzamubwire? Kubera ko yaguze umuhoro akajya kuwutyaza ati ejo nzica umugore aranzengereje, kubera ko umugore yagiye gushaka inyundo, hari uwamperutse kumva ngo waconze umugabo asinziriye aramwica. Ubwo se nawe arakeneye umugisha. Ariko tuzajya dukora ibyaha tuvuge ngo tuzihana. Harya Imana ko igira imbabazi nayo izatangira mu myaka 2, ugeze imyaka 90 ukora ibyaha watura mbabarira, ariko se Urakoze cyane Mugabe Eric, uri umwe mu bantu batajya bapfa kuza kuri kamera badafite message Imana yabatumye yabahaye. Reka rero n'ubundi tukureke gatoya naguciye mu ijambo. Ibyo kubyo waruvuze ntago njyambye kuri kamera ntafite kinjyanye. No mufite channel nafunguye ariyo Mugabe TV, abantu badukurikiye bazajyaho barebe igihe ibiganiro mperukira kubikorera, barebe n'igihe gishize nta biganiro bijyaho. Ngiye ntabwo nzashyira ikiganiro kuri channel yanjye Imana itambwe ngo ugende ujye kuri kamera utange message. Ntabwo nzanyikize ngo ndashaka views, ngo ndashaka iki. Ngewe ntambutse ubutumwa uko nabuhawe, nkavugira Imana uko nayibonye, nkavuga Imana ko igira neza, kugira ngo hari umuririmbyi vuba uririmba ngo maze nabo bakizwe be kurya mu muriro. Mbwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo abantu bakizwe be kujya hehe muri uriya muriro. Niyo mpamvu rero ntabwo nzaryama ngo kubera ko Mugabe mfite cano ngo ndashaka ko YouTube izampemba ngo reka ngende mvuge ibyo nshatse. Oya, ntabwo ariko nteye, ntabwo ariko nteye, mvuga icyo nategetswe. Murakoze cyane, kariho na message. Murakoze rero, twarimo tuganiraho. Ndumva ntabwo tuye burambirane, tugiye kujya kuri message. Icyo ngira ngo mbwire abantu, ndumva n'ikiganiro twigeze dukora ubushize twakivuzeho. Hari abantu basenze, hari abantu basenze, erega hari abantu bifitiye umuruho wo gusenga. Buriya hari abantu bikundira gusenga, ariko dore message ngiye gutanga ni ku bahanuzi, ku bahanuzi bayobeje abantu. Hari abahanuzi bayobeje abantu, abantu biruhiye, abantu bananiwe b'indushyi bishakira Imana, ariko aho kuruha nshaka iby'isi nanjye naruha nshaka Imana. Ushobora gushaka iby'isi ukabura ijuru, ariko washaka iby'Imana ukabona ijuru. Sinzi niba munyumvishe. Washaka iby'isi ukabura ijuru, ariko washaka Imana ukabona ijuru. Ndiho ndavuga rero ku bahanuzi bayobeje abantu, ku bahanuzi nk'urugero ngiye kubaha ni message, ariko ndimo nanga kuko ntago ntinda. Urugero ndimo mbaha, ntago ngiye Mugabe uzampa icyifuzo umbwira uti nsengera mfite iki kibazo, ngende nicare ndeke kugusengera Imana kandi wampamagaye nizeye ko ngomba kugusengera. Sinzi ibyo abantu babaha, benshi barahindutse, ntago bakiri abahanuzi, barahindutse bageraho birengagiza inshingano zabo zo gusengera abantu, kandi bahamagariwe gusengera abantu. Umuntu akaba yamuha icyifuzo ati nsengera, akagenda agaparika akicecekera. Ntabwo ari byo rero, ntabwo ari byo. Ndiho ndabwira abahanuzi ni message nabahaga. Ntabwo niba Imana ikubwiye ngo muhamagariye gusengera abantu, ntuzabwirwa, ntuzaburara. Umuntu naguha icyifuzo akubwira ati mukozi w'Imana nsengera, aho kugira ngo umusengero parike ujye mu nyungu zawe. Tuvuge hari umuntu twari tuganira arambwira ati wowe uracyabasha no kwitaba abantu b'Abanyarwanda bari mu gihugu cy'u Rwanda ukabasengera. Ati reka reka ibyo narabirenze, ndetse mvugana n'abadiaspora bo hanze. Ati niba uvugana nawe ndakaguha niyo sukari. Ati se umunyarwanda yaguha iki? Nabwe ntariko buriya mu diaspora ashobora kuguha iyo sukari, ariko iyo sukari akayiguha ari Imana imukoresha kwa ko wasengeye wa wundi. Nukuri abahanuzi bayobye, bavuye mu nshingano bari bafite. Umuntu uciriritse cyane waguze amayinite y'igiceri cy'ijana akaguhamagara kugira ngo umufashe umusengere, wenda reba ukigure biswe y'umwana, ariko arigomwe ashyizeho amayinite kubera ko gushaka, aragira ngo umwingingire Imana igire icyo mukorera, ariko wowe ugafata ugaterera iyo ukivuganira na wa wundi ukeneye ko yaguha isukari. Ntabwo ari byo rero, ntabwo ari byo, ntabwo ariko Imana yacu yaduhamagaye. Imbere y'Imana twese turareshya. Ndagira ngo mbwire abantu ngo bahindukire, abahanuzi bahindukire, bongere bagaruke mu bihe bya mbere bya nyuma, kuko bajya baca umugani ngo utazi yava ntamenya n'iyajya. Abantu rero icyo nababwira ni mugaruke, mwikumva ngo musengere ukomeye uri hasi mumureke, kuko ntekereza neza ko uri hejuru icyo yaguha yakiguha ari Imana yamutumye, kubera ko wafashije gusengera uri hasi yuriye. Umva icyo ngicyo niyo message nari mfite, sinzi niba hari ibindi mwambaza. Urakoze cyane mukozi w'Imana gukebura abahanuzi. Gukebura abahanuzi ni byiza, dore ko nawe uri umuhanuzi. Ariko se abahanuzi bakora iki noneho mu gihe nk'iki? Abahanuzi bakora iki? Ibyo bariho bakora, bariho barishimisha, ariko batukisha Imana. Ntangira nakubwiye ngo hari abantu bavuye ku Mana kubera abahanuzi. Nakubwiye ngo muri Yeremiya sinibukanu igice cyaho n'umurongo havuga ngo mwankugije abantu banjye. Hari abantu batatanye, hari n'abantu bavuye mu nsengero bazivamo. Ese ubu bari inyuma y'itorero, itorero ry'aba mukozi w'Imana Eric, ubona biterwa n'iki? Kuko abo bahanuzi uvuga akenshi badahagaze mu kuri kw'ijambo ry'Imana, uzasanga bafite umubare w'abantu benshi babakurikirana, babakurikira, babatega amatwi, ariko wa wundi rimwe na rimwe uri mu mwuka w'Imana ugasanga rimwe na rimwe ntiyitaweho. Ubona biterwa n'iki? Erega nibyo nakubwiye, nti abantu b'iki gihe bo muri iyi minsi barashaka ko babeshya, ntabwo bashaka kubabwiza ukuri. Iyo babeshye rero ibyo ushaka urabibona. Ariyo mpamvu mbwira ngo abahanuzi barataye, binjiye mu kintu cyo kubeshya kugira ngo babone ibyo bashaka, babone ibibashimisha. Inyungu yabo ni iyihe se? Inyungu yabo ntabwo yumva se? Babone ibibashimisha. Mugabe, hari amadini amwe n'amwe yavuze yuko atagikeneye ko abahanuzi bahanura muri ayo madini cyangwa se muri ayo matorero, ariko mu minsi mike usanga bamwe mu bahanuzi cyangwa se bamwe mu bayoboke b'amadini bavuze yuko ayo madini yirukanye umwuka w'Imana kubera ko yanze yuko ibyo bintu by'ubuhanuzi biboneka mu madini cyangwa se biboneka mu materaniro. Ndakubaza muri kano kanya kino kibazo, ese nawe wumva koko barirukanye umwuka w'Imana koko mu nsengero, cyangwa ikibazo ni cyo ngicyo kitubwira cy'abahanuzi? Murakoze, murihanganirwa ya magiripe. Icyo ngira ngo mbabwire, buriya umwuka w'Imana, umuhanuzi w'Imana, guhanurira mu itorero cyangwa mu idini ry'iki gihe biragoye. Buri insengero zisigaye zikorerwamo byinshi. Ntabwo abantu bavanywe ku Mana n'abahanuzi gusa, n'abashumba, abapasiteri, abadiyakoni, abarimu, abo nabo bakuvana mu ruhande wari urimo rwo gusenga, bakagushyira inyuma y'itorero, kubera ko utabonye ya korari, kubera ko wahanuye ugahanura ukavuga umwuka w'Imana burya ararondora, ukarondora abantu ibiriho bibera mu rusengero. Icyo ndi kuvuga ni iki ngiki, utubwiye yuko abahanuzi bamwe na bamwe bahanura Imana itabatumye. Ubitubwiye mu kiganiro dukoze ufite ubutumwa ku bahanuzi. Mu kiganiro cyashize bwo tubwiye yuko Imana yakwetse mu bahanuzi 10 ubonamo 3. Ndi kwibaza ko utubwiye yuko Imana abahanuzi bari mu bahugije abantu Imana. Cya kabiri mu butumwa watubwiye bushize tubwiye ko Imana yakwetse yuko mu bahanuzi 10 3 bonyine aribo baza batumwe n'Imana. Ndi kuvuga ngo ibyo bibazo abahanuzi bateje ntibyaba biri intandaro yo kuri ayo madini amwe namwe yafashe umwanzuro akavuga ati bitewe n'ibi bibazo reka tube Duhagaritse ikintu bita ubuhanuzi mu nsengero kugira ngo batagumya guhuza abantu Imana, tugendeye ku cyo ngicyo wari uvuze. Ese kuba barabahagaritse turabyita kwirukana umwuka wera w'Imana, cyangwa ni izo mpungenge ni abo bahanuzi bamwe na bamwe baje bagatera ambutiyaje mu nzira? Abenshi bateye ambutiyaje mu nzira kuko hari abari bari mu itorero imbere babicibwa, babaye nk'abana b'ibirara. Bavuyeho rero baza nanone baza njya numva mubyita ngo ni kuri iyi mihanda, barabatara bati ntahandi tuzabivugira, reka tujye kuri kamera tuzabeshya, kandi nitubeshye abantu bazatwumva. Kandi koko abantu b'iyi minsi banyurwa babeshya, ntabwo bashaka kuvuga ukuri, ntabwo bashaka ko abasenga by'ukuri ntabwo bagaragara, ariko babeshya baragaragara. Urugero ngiye kuguha, ubu muri ushobora kuvugana n'umuntu kabiri gatatu ukamusengera, ejo bundi wamuhamagara ugasanga nimero yawe yari iborotse. Urumva urukundo ruhari? Akagenda akajya kuwumubeshya, kandi ukamuhamagara, wamuhamagara ati ndashaka ko unsengera. Ubwo yabonye ngo umuhanuzi ugiye kumusengera, ati kugusengera urampaye angaya, ijambo ry'Imana ziracuruzwa. Abura niba abantu bashaka. Ubuvuze kuri iryo jambo ry'ibiguzi, hari ikintu kivugwa muri iyi minsi cyitwa igitambo. Kugira ngo umuhanuzi umuntu akavuga ati kugira ngo ngusengere, umuhanuzi asengera umuntu ati uratanga igitambo, tamba Isaka. Ntabwo jewe biriya bintu biri mukuri cyangwa ntabwo mpamanya nabyo. Ntabwo Imana yacu nta nigeze mbona ko Imana iturwa igitambo, ahubwo Imana iturwa ituro ry'ishimwe. Nta nigeze mbona ko gutura igitambo byemewe. Bire hari aho byemewe nepo igitambo. Igitambo byararangiye. Nzi ko ibitambo bitangwa mu bapfumu, ariko kwa Yesu nta bitambo bibayo. Ngo banza utange igitambo kugira ngo usengere, ariko ubwo ntiwumva, banza utange igitambo kugira ngo usengere. Ariko abantu basobanukiwe bakumva cyane kuruta uko bumvaga. Bandi bakabyita kubiba, barabibikiza ibitambo, imbuto ziheze kugira ngo n'amashaza se ko nayo yacitse, amasengesho yabo yumvikane. N'amashaza nayo ko yabuze, ni ubunyobwa se. Abantu bagira ubwenge, bave mu bujiji, kandi basobanukirwe, kandi birinda bababeshye. Barababeshya muzi ngo niko kuri, ariko ntabwo ariko kuri. Uvuga ukuri ntimubasha kumubona, ahubwo murabona abatavugisha ukuri. Yesu abahe umugisha. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, sinzi mu butumwa watanze yenda niba ari icyakwisobwe kugira ngo nacyo ube wacyongeraho, ubundi uduhe nimero ya telefone dusengere. Icyo wenda naba nibagiwe, abantu nibadufashe badushyigikire, bakore subscribe kugira ngo baduheshe umugisha kuri Mugabe TV, Umusaraba TV n'Ibyizerwa TV. Yesu aduhe umugisha. Rero nimero yanjye ni 07 88 96 97 41. Yesu abahe umugisha kandi ndabakunda. Amahoro y'Imana abane namwe. Tuzasubira ibyacu nakagaruka tuvuga ijambo ry'Imana, kandi murusheho gukizwa, murusheho kwezwa, kuko Yesu araje. Karibu n'isengesho. Uri Imana nziza, uri Imana idukunda, turagushimye rero, turaguhimbaje, wabanye natwe mu kiganiro. Mwami, tugeze amasaha tujyomeka umwuka w'abazima, Kandi Kristo ntacyo twibagiye kandi nicyo twarengejeho mu byo wadutumye. Urakoze rero ko wabigenje neza mu izina rya Yesu Kristo, amen.